umbwiye ngo iki urambwiye ngo ibya Fisto ntago bikureba kuko Fisto ntago yigeze gukumbata mbabarira reka nkwereke icyiza aha si ni wawe usibye ko aje kumvundira hejuru y'irambiki yawe ke mbabarira ububabare nagize urabuzi sibyo ibyambayeho urabizi nimba hagiye kunyereka uriya mugore ngasanga ameze kuriya uyu nguyu yagakwiye kuza akambaza amagambo nk'ariya we wagakwiye kuza ukambaza amagambo nk'ariya we wagakwiye kumbaza amagambo nk'ariya arega ngewe uriya twumvikane uriya ntago namugiriye impuhwe cyane kuko amaraso ubundi iyo wishe abantu sibyo ubundi iyo wishe abantu amaraso aragukurikirana genda bikurikira kutakurikiranye Fistos ahubwo bihagurukira nawe bihagurukira kuko mutwe ntago huzuye uri vide rwose ihangane n'uko kigomba kuba gasubije zamuka kirimo hano no gitabye ngiki mana yo mwijuru we nibi byanzongereje burya nibi ngibi nibyo koko habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe avura amarozi arimo nk'ibitegano ibihuhirano ibigaburano nyabingi ndetse n'ibindi ikindi kandi agakongora inyata ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di nzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kiza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuza mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kundi uyu munsi mama Fisto mpamagaye impuruza nabyita impuruza kuko mpamagaye bitunguranye ambwira ko mu rugo iwe yatewe ko hari ikibazo ndavuga nti nanjye reka mpagere kubera ko umuntu akwitabaje uba ugomba kuhagerera igihe nk'uko umuntu aba akwitabaje ndaje rero ndahageze nsanga wa mugabo we yahageze murabona ko bari kuganira ariko nkurikije amagambo mama wasambwiye arambwiye ati umugabo yanteye ari kuvuga ko ari nge namurogeye umugore muribuka ko ubushize twaganiriye tugiye kumubwira yuko nyine umugore we byasaze n'ibiki akavuga kazajyayo twagiyeyo umugabo abona umugore we ariko kuri iyi nshuro ajeje gutera mama wasavuga ko ibyo abonye byabaye ku mugore we ko ari byo byatumye akeka ko umugore we mama wase ko ari we waba waramwangije reka mbegere tubashe kumva nibwo mvuze icyo bari kuganira twumva ngo bimeze biti wese mama Keza wambwiye biriya sibyo mama Fisto wambwiye kuriya Keza kanjyana kamunyereka sura hagati ya mama Fisto na Keza ningukire kuri nde nabaza biri kumbera ku mugore ndavuze rero nekereje kandi bani reka mbanze mbaze mama Fisto amakuru y'uriya mugore yuhe mugore uriya wasaze wanjye nese wasaze ninjye yamusarishije kandi ubanze ugire gute umva nyine ako uziko neza baguhumishije neza burundu mbibona rekuba na kugira ngo uyinguke kuri Keza yego Keza icyo yakoze na kugira ngo buretse twumvikane na kugira ngo uyinguke kuri Keza yego uhinguke kuri mama Fisto ngo bigende bite mama Fisto waje kumbwira ko umugore wanjye yasaze nje nimuhwe sibyo nimuhwe nakubwiye ngo nimba umuntu akugiriye nabi yego ntago uzamwitura inabi ahubwo uzamwitura neza imbere yawe n'imbere y'Imana ejo nindamuka mfuye ariko sinzagende hari ikintu kindi inyuma kivuga ngo uriya mugore ngo ibiki n'ibiki yagize nabi oya njereka mbanze ngubwire urumva Keza ubwe yarambwiye ati wa mudamu wagukoreye bya bindi ngwino nkwereka aho mubonye mageze amarira yaratoze sinitaye ku byo yankoreye sinitaye ubwo yaramburije umwana ubuzima gusa ngiye nababajwe na pubera ari kujya urumva nekereje ko yambwira ko yaje hangaha hari igihe buri areka manze ngubwire iyo bahunitse umuntu iyo buri bahunitse umuntu baba muhunitse iyo bahunitse umuntu baba muhunitse hari igihe yazaga ambwira ati nakiriya nacyo naragihaje
nagitesheje ubwenge bwo ndabizi ko oya ubwenge bwo ndabizi. Imana ishimwe ubwo byiyumvamo rwose icyo nanjye nzakura he iki cyo kuvuga ngo nawe ubyiyumvamo. aranje arambwira ati arega buriya nakira nacyo naragihunitse. wowe uzi amajoro yandaje hano ari kumbwira ngo nikirapfa ntago kirapfa, ariko ibyo ngibyo byose nabirengejeho. nakize sinzi abamubwiye yuko yakize, urumva. arangije araza ngo narinje kumureba, ikimbabaje asaza ataranamubona. uzi ikintu kiri kunyenza rero, fashe ubwenge bwanjye nkabuzungutsamo gakeya bumaye agahenge ko gutekereza, ariko no kuguha agahenge ntako ufite pe, ahubwo nawe ukeneye gufashwa cyane. ni mama y'Imana ukeneye gufashwa. ariko si bya bintu ngiye nyimara, urumva, nyimara kuzi wawe, urumva, nyimara kuzi wawe ukambwira ngo uriya mugore kuba yarasaze kuriya n'amakimbirane mwajyaga mugirana n'uburozi. nose ubundi nkubaze Papa Fiston, ubundi nkubaze akabazo k'amatsiko. uriya mugore amakimbirane twagira nayahe? naramuhariye, yego namuhariye umugabo. ceceka ngusobanurire. namuhariye umugabo, igihe yagutwarira urakizi, igihe wanereye ndurakizi, uko ngana urakuzi, urishumbusha, uragenda urashaka, murabyarana, araguhunika. ngize amahirwe uri hano, nakubwiye ko uri ari umugore bwoko ki bari bashatse. nakubwiye yuko ari umugore ki bari bashatse. naravuze ni papa wase niyizaniye Katiusha, sibyo? ndavuga ni Katiusha bazanye. nyuma yarambwiye ngo ndi kumubaza umwana wanjye aza buri munsi hano agakomanga nakura hirido nkabona niwe, agahita ambwira na cya gitwenge cye n'ubundi gusa Imana imbabarire aragisaranye. nago kirapfa, ndi kugaragura intumbi mu nzu, nago kirapfa ke. usibye yuko nawe ugira ukundi yamugiriye, nshobora kuza ke, sibyo? wangiriye neza urabizi, ukangirira neza, najya kukwitura, buretse najya kukwitura nkakwitura inabi kandi warangiriye neza. ariko buriya narakubwiye ngo ugira neza, ineza ukayisanga imbere. wagira nabi, inabi nayo ugomba kuyisanga imbere. biriya ni ibihembo yahembwe. ariko nanjye ngezeyo ndebye uko ameze, umucyura yarabyanze. ariko impuhwe zaraje, nyine impuhwe zaraje nk'umugore mwapfumbatanaga, mwahanaga keya. oya nyine reka mbanze nkubaze, impuhwe zaraje, sibyo? uriya mugore yabasha kuba yanamugeraho niyama amakuru y'uwakoze ibintu. none se Papa Fiston nuranye namwe mbi wawe se? ujya uza kuraraho iwanjye se? sindi kumwe na mwana Fiston wanjye, usibye ko na Fiston, sibyo? nk'ubu Fiston aje agasanga uri kuburana umugore we wamugize kuriya, byagenda bite? Kagukeka mama wase? mama wase ndamukeka kuko bari bafite amakimbirane menshi cyane, sibyo? hari ahantu bajyaga babangamirana bikarengera ku buryo yenda byibura mu bwenge no mu bitekerezo nanjye njemo nkatekereza neza. aba yatarabikoze yaba afite amakuru yabikoze, sibyo? urabyemera cyangwa urabyemera? reka mubwire impamvu amakimbirane bahoranaga urayazi, twese turabizi kuri Fiston, sibyo? baterana mu ngo aho bahuriye hose bacwagura. kuki utagenda noneho ngo ugerekeho ko rero nsanze pfiriye mu rugo ngagiye kunyereka umugore wanjye aho arimo amereye buriya buzima wamubonyemo, sibyo? ngo ubure kuba utamubaza ngo niba atari nawe ubifitemo uruhare. njye narahamagawe, nicyo kintu cyanzanye. njye narahamagawe, umva ngiye nkubwire, njye narahamagawe, barambwira ngo ninze ndebe wa mukeba wanjye ahari. amakuru se njye mbi wawe? nyine njye mbi wawe, simbi wawe, nubi wanjye, urumva? cyakoze twumvikane, sinongere kumva uvuga ngo Fiston, kuko Fiston inyama ze naraziriye, sibyo? inyama ze naraziriye, ibya Fiston ariko wamugane, ariko se wamugane Fiston yagupfumbataga ngo Fiston ibya birenze. noneho ibindi mbonye ibyo birenze bya Fiston.
birenze ibyafite gutese wanjye ukuntu namubonye n'ukuntu wamukundaga birenze byongereho. ubwo ndumva icyiza wandangiye ko ibintu ushobora kuba ubiziho gake nshobora kuba mbiziho gakeya. mama wose urabona ari umugore wo kujya mu kabukwe. ntabwo mvuze ko ari we abiziho birabira mbiziho gutese nakubwiye ngo sinaha iwawe nawe nyir'ubwite kuhataha umaze iminsi ine kubera bizinesi mufitanye n'umugore wawe n'akazi n'iki njyewe nzi wawe urumva aransobanura ariko urabanza umbwire musobanurire. papa Fisto kugira ngo mama Fisto hamenye ni njyewe wamujyanye kuko njye naciye ahantu mvuye mu kazi umuntu arambwira ati nyamara wa muntu mujya muganira byaranze yarasaze njyana yanjyanayo nyibimenye nawe ndavuga nti reka nereke mama wase tujye kureba ajye kureba mu kibaho uko byagenze njye wamujyanye mu rugo cyane rero wenda kubukeka mama wase birumvikana ariko reka maze nkubwire njyewe iyo utanjyanayo ngo ndebe koko kw'ibyo uvuga ari ukuri nari kugira ngo ahubwo nawe warasaze hari ibyagusigayemo. Ni ukuri nawe kugira ngo nawe warasaze hari ibyagusigayemo kuko njyewe waranabimbwiye numva simbyumva ngeze ahari kurya puberi njye nibwo agahinda kanyishe nakubwira ni reka tugende tujye kureba bariya bana nibitewe nuko amakuru suba uyabariza iwanjye nyine amakuru yabariza iwanjye ese ubundi reka maze ngubaze papa Fisto nyine reka maze ngubaze aho mutuye sinuranye namwe sindahurana namwe umuriro mutuye ukwanyu n'umugore wawe nako na sheri wawe sibyo yego ubundi ndashaka kukubaza no hata saa sita nijoro twumvikane no hataha saa sita nijoro urataha ukinjira iwawe yego n'ibice utuyemo n'ibyo nuyemo ntabwo bihuye usibye ko ubu ngubu waje kumvundira umbaza ubusa budafite umutwe n'ikibuno yego ibyo bibiri bikuzanye ntabwo bindeba uvuga ibyawe uvuge n'ibyanjye ndashaka kukubaza muri quartier mutuyemo ko n'ubundi aho namusanze ari yarari muri nzabyica narabishe ni Fisto mwari mukeneye kwica gusa cyangwa hari abandi yishe bakaba bihimura ese icyo kintu gikurikiranye n'abantu bari gupfusha aho mutuye hanyuma ari amaraso n'aya Fisto ko Fisto yavuwe agakira hanyuma abavuga ngo narabyishe n'uwo yaragiye kwica urumva ngo Imana igukura ngo Imana ngo gushyira ngo umwanza gushyira mu kobo ngo Imana igukura mu kanzu Fisto wanjye rero yavuye mu kanzu hanyuma abo yishe ni bande amaraso ari kumuyazara n'ayandi nakubajije ngo muri quartier yanyu ni abantu bapfuye nyine barapfuye cyangwa ntabwo bapfuye genda ujye kubabaza nyine aho mutuye ngewe uza kumbaza nkande hano urambaza nkande hano wowe genda muri quartier mutuyemo ugenda umenya aho bagiye bagira ibyago aho bagiye bakoreye ibiriyo urumva bacana ngo umuntu yapfuye undi ninde murozi mufite hariya ntago ari wandogeye ubusa ntago yakuroze urabona uri muzima nyine wari muzima okay yarabyemeje kuba byemera se bihure n'ibyo yarabyemeye nyine bandi babimukoreza ugenda aho ahantu hose bagiye bagira ibyago urumva ugenda ubaza ahantu hose bagize ibyago ubabwira ati nta muntu waba aramemukiye umugore ngo ambabarire akora ibintu ushaka kubizi inde njyewe ngo ubugira neza sibyo bajya bavuga sibyo twumvikane bajya bavuga ngo ubugira neza bw'inkoko ngo bwayigonze izosi ubu ngubu ndi kugonda izosi nziri kuzibuza nkurikirana amakuru impamvu ariyo nari mingukiyeho ni ukuntu ndebye umuguranye nsanze ameze ariko wijya ahubwo buriya uranambwiye ngo sibyo nanjye kwa kwifashisha kugira ngo kukubona n'icyanwa gusa ubu nta makuru ndimo mbaza kukubona n'icyanwa gusa urambwiye umbwiye ngo iki se nyine umbwiye ngo iki ikiza umbwiye umbwiye ngo iki urambwiye ngo ibya Fisto ntabwo bikureba kuko Fisto ntabwo yigeze gupfumbata mbabarira reka nkwereke icyiza aha si ni wawe usibye ko aje kumvundira hejuru y'irambici yawe byari bizanye turabyihoreye izangarura
bizakugarura gihe ki kubera iki nyine bizakugarura gihe ki ke mbabarira ububabare nagize urabuzi sibyo ibyambayeho urabizi nimba wagiye kunyere kuri ya mugore ngasanga ameze kuriya uyu nguyu yagakwiye kuza akambaza amagambo nk'ariya we wagakwiye kuza ukambaza amagambo nk'ariya we wagakwiye kumbaza amagambo nk'ariya arega ngewe uriya twumvikane uriya ntabwo namugiriye impuhwe cyane kuko amaraso y'abantu ubundi iyo wishe abantu sibyo ubundi iyo wishe abantu amaraso aragukurikirana ariya ni amaraso y'abantu ari kuzira ni amaraso y'abantu nanjye nimba naramuroze abo naroze amaraso yabo azankurikira ukuntu wimereye se wagiye kwirukisha ibyo yaguhaye ko njye yambwiye yuko nawe yaguhunitse yabanje Fisto nawe akaguhunika kugira ngo ubure ubwenge wambobowe warangiza ntume n'igiceri cy'icumi nakubaza ngo n'ikinyomoro uzanye hano ni iki ukabuje kuntera isese mve imbere ni iperereza bwoko kutaje guperereza ku mwana waneye kutaje guperereza ku mwana wabyaye ahubwo uje kuntera isesemi gusa nyine uje kuntera isesemi ngo ni mwiperereza jya mwiperereza sibyo ugiye mwiperereza ryo gupfumbataga kutigeze ukora iperereza ry'imfura yawe kutaje gukora iperereza ry'imfura yawe nyine kutaje kurikora ugenda wifashisha inshuti n'abavandimwe nyine wowe genda wifashisha inshuti n'abavandimwe sibyo ukoresha iperereza rya sheri wawe nta kintu nacaho nawe bugufi ntacyo igendere uri mu iperereza rya sheri wawe sibyo nanjye sheri wanjye ahangaha amajoro namurayeho ndayazi ukaza ukambwira ngo Fisito ngo bya Fisito nta kintu bikubwiye mva imbere w'intera ikirunguriro kungeze ku bintu byo bikancanga byura mugore wanjye ngaho nawe genda ubigereho nimuhe nari mfite numva ziri kugenda zishira sibyo icyo nzi cyo ni amaraso y'umuntu nikoreye ntago nikoreye amaraso y'umugore wawe wegenda ku iperereza rya sheri wawe wapfumbataga naho Fisito utagupfumbataga wajyanye bakamushyiramo biriya biceri yego usibye mbonye ku mugore wanjye ndaje bikurikirane genda bikurikira kutakurikiranye Fisito ahubwo bihagurukira nawe wihagurukira kuko mu mutwe wawe ntago huzuye uri vide rwose uri vide kuko mu mutwe wawe ntago huzuye uri tete vide rwose winera isesemi mbabarira uwo narushye narawurushye umudugudu arangiza umbyishyo cyura mugore wanjye ugenda ubabaze sibyo ugenda ubaza ese buriya kirana igiki nabando ese ubundi nkubaze nyine reka manze nkubaze naroga gura mugore wawe ngo agende yangare kuri ayijya amashasha ajya puberi kugira ngo ngarukane nongere mbane nawe nyine namurogaga kugira ngo nze mbane nawe nje mbane nawe genda ubane n'imbobo mugenzi wawe iriya ni Katiusha nawe wibere nuze baba we igendere ishogoshere wigendere ujye gukwipfirurwa wipfira genda uhamagare famiye yawe ndabizi ko mwanaje ntagoze kereka maze nkubaze usibye ko kwihangana kugwira uziko nicuje nicyo wagiye kunyerekera uriya mugore ngo ninze ndebe ukambwira ati n'ubundi bashobora kuvuga ko ari wowe none koko kiraje kinyasamye imbere ndamugane ese niko utigeze ugira impuhwe Fisito ngo Fisito we nta kinambwe ariko uziko bijya icyambere icyo upfana n'umugabo ari ukuba murarana mu buriri we ni ukugupfumbata gusa ibaza ahambwira ngo imfura ye nta kintu mubwiye ikimubabaje ni umugore we nicyo agiye gukoresha uko ashoboye kose amenya iby'umugore we atarigeze aza no kumenya iby'umwana we amajoro naraye uko umwana yanihaga nkavuga ngo ntago bucya ntago bugira gute ariko rero ukuntu kije kundengwaho uziko n'ijisho buriya narimukuramo usibye ko namwihanganiye njye nanze kumukubita igiti neza ngo umusaya mumene abura n'ubukurikirana umugore we umugabo wabyaye abandi bana hanze wa undi yagusigiye ntugatekereze kamutekereza hanyuma akabaza kumbaza umugore we gute cyakoze mbega abagabo ubundi se nkubaze ke ko n'ubundi nawe urushye ko nawemeye nka nawikorera ku mutwe buriya nk'ikintu ari kuza kumbaza ni nk'igiki koko umugore we yabanje se nakikurikirana ko nawe atari muzima ko nta buzima afite kuko ngaho ureba igihe cyose gishize umugore wanjye ahubwo buriya nuko mbwiye ngo ningabanye amahane nari ngiye kumusatura umutwe akabura
ni ukuri kw'Imana ariko buriya niyo gahunda uzi kugira ngo ambwire ngo Fisto nzi n'ububabare nagize na n'iyi saha ibibazo bya Fisto bitarashira yarangiza akambwira ngo agiye yagiye akabaza aho atuye yari yamboniwe hari umuturanyi wiwe yari yambona aho ngiye kubaza amakuru yabo arandeba n'ibindeba ntabwo byoroshye ntabwo ndabikemura atubura ni muki nase ubundi namuroga kugira ngo mubwire ngo garuka iwanjye namwirukanye namureba se sinamumuhariye se iki ari kumbaza ni igiki nawe ntazongera ntazagaruka ariya buriya maraso ni mabi ariya ni amaraso biravuga ngo abana ngo umwana wanjye ngo iki ibyo by'uruku nese we niwe njye namaze kumubabara ntago ari we uriya mugore akimara kuza hano akambwira ngo mbere yo guha Fisto ngo yarabanje aramwangaza yangaza umugabo we ngo nawe naramuhaye naramuhunitse kiriya kigo nacyo nahise nyibabura kuko nawe si nese nimba uryamanye n'umugabo mu nzu umugabo akakubaza ati Fisto akakubwira ati Fisto mureka apfe ninjye wamuroze mukagumana ntugire ubwenge bwo kugira ngo ave aho ngaho ahubwo ubona byibuze yagiye nimba ari n'ibyanze ni inzabya nimba hari n'inzabya yasize ateretse akabifata akabijugunya wenda akanamuvuza ibyo bintu yarabijugunye yagaruka akabura kucyahera kugira ngo ahemukire abantu none ngo ko ndi kureba ngo nkabona ngo nta kintu mbona ngo sinzi yabisize umuntu muzima se mwabana mu nzu ukabura niyo yashyize ibintu ubwo bwenge bwo kujya kubishaka se yabubona ntabwo afite nyine kubera ko bamuhunitse ariko icyiza we wenda aracyafite akenge we ni muzima tumufata ariko ngewe icyo mpamya cyo ke imbere y'Imana ishobora byose urumva niyo yagenda akarogesha kuko nzi ko ntacyo nakoze kuri uriya mugore nta na kimwe cyamfataho habe rwose ntacyo namukoreye kibi cyakoze ikintu umukoreye ngo nawe ugira ukundi agize mbonye ukuntu yarari hari ari kumera kuri yatamira amavoka agira guta yora pubera ashyira gusa agahenda karanyishe Uwiteka mukize nta kindi kintu nabona navuga narinje nzi ko watewe urugamba rukomeye ariko nsanze siko mbonye umuntu aje yasaze urabona ko mbonye umuntu aje yasaze harangije ngo yewe ngo ibya Fisto ntacyo bimbwiye uribuka yicaye muri saro ngo aje kureba umwana namubwanguzanye iki ngo ngiye kwifashisha yarifashisha ze yanzaniye iki hari na 500 yanzaniye ngo ambwira ati byubuze agenda ryo kuguramo irobo y'isukari uze guhereza umwana igikoma agize kikaza kiri kumbwira ubusa gusa nagenda agiye kuguyaga nagenda agiye kuguyagwa rwose oya uzi ikintu kimbabaje ngo na Fisto ngo ibyo nta kintu bimbwiye nawe hari ubuzima wanyuzemo nabo reka bagusimbura akebonegeramo sibyo si wirukanse uvuza si wirukanse wifashisha nabo reka birukane bavuza kadusoreze hano nta mu kiganiro cy'ubutaha